Bajya bakunda kubitubaza by'umuvandimwe Jado. Ni benshi bamuzi banamukunda. Urumva ko baba bashaka rero kumenya uko bimeze urubanza rwe. Jado rero uyu munsi nibwo bagombaga kumusomera. Tariki 7 z'ukwa gatatu. Nyuma yo kuburana mu rw'ubujurire. Castar rero, Sidike, uribuka ko mbere urukiko rwari rwamuhaye igihano cy'imyaka 2, ubwo kingana n'amezi 24. So urukiko rw'ubujurire rero nyuma, kuko Jado yaburanye yemera icyaha asaba n'imbabazi, nyuma yo kumva uko yaburanye n'uko yaje gusaba imbabazi anerekana n'impamvu byaje kugenda kuriya, urukiko rw'ubujurire rumuhaye igihano, rwamugabanyije igihano, ariko kiracyahari. Wenda ngo ni inkuru nziza igice kimwe, kuko igihano cyagabanyutse. Amezi 24 ni menshi. Menshi. Amezi 24 ni menshi. Umuvandimwe rero bamuhaye amezi 8, igifungo cy'amezi 8. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ko ntari menshi se? Bari menshi. Oya, ariko wagabanyirijwe. Ni igihano kiracyahari. Ariko mu amezi 24 n'amezi 8 si bimwe. Ntabwo ari bimwe. Ntabwo ari bimwe. Ku ruhande bimwe. rumwe, wa mugani, ni byiza ko amezi 24 kugera ku 8 ntabwo byoroshye, ariko batubwira ko ari umugabo wese ageraho itafari. So urabona rero abantu bakunda kubitubaza, wenda hari igihe batekereza ko tuba tutabimenye cyangwa se twabihunze. Ni ibyo ngibyo. Ni ibyo ngibyo, ni ukubaha n'icyemezo cy'ubutabera. Hano mu Rwanda ubutabera burigenga, urumva icyemezo bafata ubu bushyira mu maboko y'ubutabera nyine, niko babibonye. Hari ushobora kuvuga ati: "Ayo mezi 8 si bayakuyeho?" No, ntabwo tuba turi muri Oya, uwo mwanya. Ntabwo Niko urukiko twayimpoza. rwabibonye. Niyo jugement y'urukiko, amezi 8. Ariko navuga ati: "Imana ishimwe." Amezi 24 n'amezi 8 si kimwe, urumva? Ubwo uhita ngiye ntangira kubara ukuyemo n'igihe amaze ntabwo ndamubona Jado yaje. Urumva ndamubona yaje. Cher, inkuru nziza wayumvishije, umuvandimwe amezi ni 8 urukiko rwamukatiye. Amezi 8. Nyuma yo kujurira. Ariko ubwo wa mugani Barakuramo. barakuramo ayamaze. Ayo umaze Ye, niko akurwamo. Ubwo hagasigara wenda makeya. Presque ndabona nk'amezi 2. Biriya biri mu geno ry'Imana. Igihe yinjiriye n'igihe agomba gusohokera, Imana imworohereze, imufashe, akomeze yihangane. Ariko bitewe n'ibihe turimo, aho iminsi ubona yihuta, ndamubona yaje nanjye. So arakomeye. Hariya haba nimero bajya bacishamo, abantu bakunda kutubaza amakuru. Siko ngiye bijya bingora kuvuga ku nkuru ye, umuntu abimbajije n'ahandi bisanzwe, ariko anyway bajya bakunda kubitubaza. Reka wenda tugacishemo, ubwo indi update izaza tuzayimenyesha abantu. Ariko Jado arakomeye, arabashimira ku butumwa bwinshi abantu Bwinshi. bamugezaho. Ari aho akina volleyball hariya, si kuvugana ambwira ati: "Navunitse, nari ndi gukina volley." Ariko nyuma yabashije kwiremeta, arakina volley n'abandi hariya. Yambwira ati: "Ni mu gihugu, ubuzima burakomeza nk'ahandi." Bajya bacishamo, hari nimero bagira bakaba bahamagara abavandimwe n'inshuti. So ari aho arakomeye, yari ategereje kimwe n'abandi. Uruka ko yari kuba yasomeye ku wa gatanu w'ikindi cyumweru cyashize, barabyimura. So ubwo nyine ni ugukomeza agakora igihano uko urukiko rwabitegetse. Nabonye birimo bigenda biba byiza, barimo barekurira abantu ku buryo bashobora kuba basura Icyo ngicyo. Basura abantu bari hariya kubera na Covid, imibare Irimo iracisha make. Imibare irimo iragabanyuka. Cyane. So ubwo bindi nyine ubwo turategereza turebe. Twizera ko wamugana igihe gishize nicyo cyinshi, amezi Nicyo kinini. arenga 5 Ubaze ibyo asigaye. igihe yari amaze, navuga ko hagati y'amezi 2 n'3 ukoze ibyo, niba ari imibare umuntu yayikora neza, niyo yaba yasigara akora hariya, tukamwongera tukamubona mugenzi wacu. Tukamubona ndetse morale Abakunzi ba BNB ajya bakongera akurikira, bakamwumva. Ajya akurikira. So ni ibyo. Ikindi cyo ni uko famille iri aho. Icyo ni ingenzi Bameze cyane. neza, Ni famille ingenzi yaho. cyane. Inkuru nziza. Bituma binatuma n'ahari ari aho kwakira ibimuriho iyo yumva famille imeze neza. Kandi ukabera ababifitemo uruhare bose kugira ngo iyo famille ikomeze yihanganishwe. So nibyo rero, nibyo. Ubwo ahandi niwe uduhamagara, ntabwo twe tumuhamagara kuko ni nimero ya hariya. N'igihe bagennye baba ari benshi. So biterwa rero n'igihe bagennye, ubwo bitewe kuko urumva ko ntabwo ari umuntu umwe, baba ari benshi. En tout cas, Jado, courage. Bakabahamagara iminota wenda 2, 3 aba afite, akavugisha famille, akamenya ku kazi bimeze gute, akamenya n'ibindi, buzima bugakomeza. So turizera ko igihe gishize aricyo cyinshi par rapport y'igisigaye, nacyo turizera ko kizagenda neza. Ubwo rero ni update twaba tubahaye Sha. kuri mukuru wacu Jado Castar.